Nongeye kubasuhuza kandi mbahaye ikaze muri iki kiganiro cyacu bana b'Imana TV, aho twiga Bibiliya ndetse tukasobanukirwa n'ukuri kwayo, hanyuma itandukanya n'ibinyoma by'idini ndetse by'amadini yose. Twatangiye ku ikiganiro kivuga ngo akamaro cyangwa se umumaro w'amaraso ya Kirisitu, aho twabonye yuko amaraso ya Kirisitu yaje gukuraho ibintu abantu bari bamenyereye. Mu magambo make ni ukuvuga ngo amaraso ya Yesu yaje gukuraho ibyari bimenyerewe, bya bindi abantu bahoramo, bya bindi byahindutse imihango, bya bindi byahindutse rutine, bya bindi byahindutse ibintu nyine biri aho ngaho gusa abantu bahoramo basubiramo bongera basubiramo bongera basubiramo. Amaraso ya Yesu yaje kubikuraho kugira ngo abantu b'Imana babe bashyitse. Yakuyeho ubuhanuzi bo n'abahanuzi, yakuyeho amategeko, yakuyeho byose, yarabihagaritse, byarangije umumaro wabyo. Aba ariyo akomeza tugirira umumaro kugeza n'uno munsi wa none ndetse kugeza iteka ryose. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe amagambo tubona mu Baheburayo igice cya munani ndetse turuza gukurikizaho igice cya cyenda n'igice cya cumi, kugira ngo twumve neza igitambo cya Kirisito mu by'ukuri kimariye iki, cyangwa se cyaje kubera iki, cyari ngombwa, cyari kije kumara iki. Igice cya munani haravuga ngo iby'ubutambyi bukuru bwa Kirisito n'iby'isezerano rishya. Ubutambyi bwa Kirisito, ubutambyi bukuru bwa Kirisito n'iby'isezerano rishya. Ni ukuvuga ngo isezerano rishya rihuzwa n'ubutambyi bwa Kirisito. Isezerano rya kera rihuzwa n'ubutambyi bwa Aroni n'amategeko ya Mose n'imihango y'idini. Birya rwose kwibera kuba mu idini uba wowe ubwawe wanze gusohoka mu isezerano rya kera, ariko isezerano rya kera ryateguraga isezerano rishya. Yego, igitambo cya Kristo cyadukuye mu isezerano rya kera ritwinjiza mu isezerano, atwinjiza mu isezerano rishya ry'amaraso ya Kristo, nk'uko avuga ati nimwakire muho mwese, aya ni amaraso yanjye y'isezerano rishya kandi rizahoraho iteka. Rero iyo ushubije abantu mu mategeko, iyo ushubije abantu mu mihango, kwa kundi idini ribigenza, ni ukuvuga ngo uba urimo kubigisha kwanga igitambo cya Kirisito. Yego, batangira bavuga ngo mu byo tuvuga igikomeye ni iki ngiki: dufite umutambyi mukuru umeze atyo wicaye iburyo bw'intebe yikomeye cyane yo mu ijuru, ukorera ahera ho mu ihema ry'ukuri, ihema ry'ukuri ritari igishushanyo. Ibyo mu isezerano rya kera byose byari ibishushanyo. N'ihema Mose yaremesheje ni cyari igishushanyo, ariko ihema ry'ukuri, Yesu we ntabwo yicaye muri iryo hema. Niyo mpamvu batubwira mu byakozwe n'umwa 17:24 ngo Imana yaremye ijuru n'isi ntiba mu nsengero zubatswe n'abantu. Transengero n'ubundi ni ibishushanyo, ariko ntabwo tukiri mu bishushanyo, ahubwo twageze mu by'ukuri. Yego, Yesu ati muzamenya ukuri, ukuri kwa baturi. Igihe cyose ukiri muri biriya bishushanyo uba utaragera ku kuri, kandi Yesu niwe kuri. Ukorera ahera ho mu ihema by'ukuri, iryo abantu batabambye ahubwo ryabambwe n'umwami Imana. Ego, muntu ugisengera Imana muri ariya mahema, muri ziriya nsengero, muri ziriya nzu, ibintu byaremwe n'abantu, ibintu abantu bo ubwabo bishyiriyeho, uracyafite akaga? Ufite akaga, ntabwo uramenya ukuri. Gatatu, ubwo umutambyi wese ashyirirwaho umurimo wo gutura amaturo no gutamba ibitambo
nicyo gituma na wa wundi nawe akwiriye kugira icyo atura. Iyaba yari mu isi ntaba abona uko aba umutambyi, kuko hasanzwe abandi batambyi batura amaturo nk'uko bitegetswe. Ego iyo mvuze ko abana b'Imana tutari mu isi turi mu ijuru, iyo ndimo kuvuga yuko twebwe tutakibarizwa mu madini, ahubwo tubarizwa mu itorero rya Kristo. Ni iki mba mvuga? Mu madini hari abandi batambyi, ni naho hiswe mu isi. Mu isi hari abandi batambyi bo batura amaturo, batanga ibitambo kwa kundi ba byandi bakora byose ya migenzo yabo. Ariko Yesu ntabwo ashobora kuba umutambyi mu isi kuko hari abandi. Yesu ni umutambyi mu bwami bw'Imana, Yesu ni umutambyi mu itorero ry'Imana, Yesu ni umutambyi muri rwa rusengero rutaremwe n'amaboko y'umuntu, muri rwa rusengero rwaremwe n'Imana cyangwa se rwashyizweho n'Imana. Ni rwa rundi Yohana yeretswe mu byahishuwe ngo yarebye mu bwami bw'Imana ngo abona ibintu byinshi ariko ntiyabona mu rusengero, kubera ko umwana w'intama niwe rusengero rwawo. Ni muri Kristo. Nshuti zanjye, iyo mbahamagarira gusohoka rwose muri izo Babuloni zubatswe n'abantu, gusohoka muri izo sisiteme zubatswe n'abantu, mba ndimo kubabwira kwemera kwinjira muri Kristo. Ntabwo wabibangikanya. Ntabwo Kristo ashobora kuba mu idini. Ntushobora kuvuga ko Kristo aturiye muri wowe ukiri umunyedini, ntibishoboka. Ntabwo umwijima n'umucyo bishobora guturana, kuko idini ni umwijima. Inyigisho z'idini ni ikinyoma. Ikinyoma rero n'ukuri ntabwo bishobora guturana, ntibishoboka. Ntiwahawe guhitamo kimwe. Yego. Iyaba yari mu isi ntaba abona uko aba umutambyi, kuko hasanzwe abandi batambyi batura amaturo nk'uko bitegetswe. Nk'uko bigize gute? Nk'uko bitegetswe. Mu idini byandi byose bakora uzasanga hari amahame, hari amabwiriza bagenderaho, hari ibyo bategekwa gukora. Ibyo ngibyo rero hari ababikora, abo ngabo ntabwo ari abatambyi mu buryo bwa Kristo, ahubwo ni abatambyi mu buryo bw'idini, ni abatambyi mu buryo bwa Aroni, ni abatambyi mu buryo bw'igishushanyo, mu buryo butegetswe n'amategeko. Sibyo? Kandi umurimo abo bakora ni igishushanyo n'igicucu cy'ibyo mu ijuru, nk'uko Mose yabwiwe n'Imana agiye kurema rya hema ngo gira umwete wo gukora byose ukurikije icyitegererezo werekewe kuri wa musozi. Ariko none umurimo Yesu yahawe urusha uwabo kuba mwiza, kuko ari umuhuza w'isezerano riruta iryabo, kuko ryakomejwe n'amasezerano aruta yabo. Iyo rya sezerano rya mbere ryinonosora, ntihajyaga kuba hakwiriye gushakwa irindi, kuko yavuze ibagaya iti, dore iminsi igiye kuza, niko Uwiteka avuga, ubwo nzasezerana isezerano rishya. Mbese isezerano ritari rishya ni rishaje? Ubundi rwavuga ngo ni isezerano rya kera, isezerano rikuru, ariko ni isezerano rishaje. Igishaje rero kirashyinguye. Yego. Niyo umuntu ashaje ava mu nzira akabererekera amaraso mashya. Ariko idini rikomeje kwitambika agakiza ka Kristo. Idini rikomeje kwitambika Yesu. Abakozi b'Imana, abatambyi mu buryo bwa Aroni, b'isezerano rya kera b'ibishushanyo, bakiri mu bishushanyo, bakomeje kwitambika abatambyi b'ukuri, abatambyi b'Imana yacu, abatambyi b'Imana rurema. Yego. Ariko ubundi mu koroherana, mu bworoherane rwose, mu Kinyarwanda baravuga ngo nyiri umuringi yaje tega ukuboko. Sibyo? Ni ukuvuga ngo aba batambyi ba kera, aba bakozi b'Imana, aba banyedini,
bose ibingibi byose byo mu isezerano rya kera by'ibishushanyo byose igihe cy'ukuri cyari kije byagombaga kuberereka tuzwe ko nta mumaro bifite ujye mubyumva neza hari umumaro wabyo ariko umumaro wabyo ni muke cyane ni hafi ya ntawo ugereranije n'umumaro w'ubutambyi bwa kirisitu yego umurimo w'abakozi b'imana mu madini ufite ibyo wakora ufite umumaro wabyo ariko ntabwo wagereranywa rwose n'umurimo wa kirisitu ntabwo ushobora kugereranya niba utura amaturo amafaranga ugatura ibyo kurya ugatura iki niba ubira ibyo urimo kubyinira imana n'ibindi byose ukabyita ko urimo umurimo w'imana niba rwose ibyo ngibyo hari aho byagukura hari n'aho byakugeza ariko ntabwo byakugeza mu ijuru hari aho byagukura hari aho byakugeza bishobora kugukura mu ngeso mbi ukaba umunyangeso nziza ariko ntabwo bishobora kugukura mu byaha ngo bikwinjize mu bugingo buhoraho ntibishoboka ntibishobora kugukura ko kamere y'icyaha ko twokojwe na damu ntibishoboka turibuze kubibona nyuma akaga ko gukomeza kuba muri ibyo bintu bya kera uhora wumva ufite urubanza n'imana kugeza aho abanyedini bose ababi n'abeza abasenga n'abadasenga kuko buriya ubundi waba usenga waba udasenga waba ukora imirimo myiza waba ukora imirimo mibi iyo utizera muba muri kimwe bose uzasanga bose ngo bategereje urubanza umunsi w'imperuka nyamara urubanza rwarasohoye urubanza rwacu rwararangiye yesu yaranesheje yesu yaradutsindishirije amaraso ya yesu yadukuyeho urubanza rwo kurimbuka yadukuyeho urubanza rwo gupfa ni ukuvuga ngo turi bazima biraduhindukiye amahoro niwe mahoro yacu niwe bugingo bwacu niwe rusengero rwacu niwe mutambyi mukuru nk'uko turimo kubivuga hano yesu yahindutse byose ibyo umunyabyaha yari akeneye byose kirisito yarabizanye ariko mu idini kubera ko idini nyine ni ibisigisigi by'ubu butambyi bwa ba Aroni ni ibisigisigi bw'aya mategeko ya ba Mose ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo bigumiye mu bishushanyo bakomeje guhumiriza kugira ngo batayoborwa na kirisito bakomeza kuyoborwa n'amategeko ya ntukarye ibi ntukakoreho ntukarebeho inyigisho z'abadayimoni nk'uko tubibona mu rwa mbere rwa Timoteyo igice cya kane inyigisho ziyobye ziriya nyigisho za ba Mose na ba Aroni nureba neza uzasanga zari zigenewe buriya butumwa bwa Mose na Aroni batumwe ku Bayisiraheli ntabwo batumwe ku Banyarwanda uzasanga inyigisho zose zo mu isezerano rya kera hafi zose ndetse zireba Abayisiraheli yego ariko ubutumwa bwa kirisito ubutumwa bwiza bureba isi yose yesu yaravuze ngo mugende abwira abigishwa mugende mwigishe amahanga yose muhereye i Yerusalemu ntabwo yabakuyemo bagomba guhera i Yerusalemu Abayisiraheli nibo bahereyeho babwirwa ubutumwa bwiza ariko ubutumwa bwiza bugomba gukwira isi yose ariko inyigisho zo mu isezerano rya kera zose uzasanga ni amasezerano ari hagati y'imana n'abayisiraheli ntabwo ari hagati y'imana n'abanyarwanda ariko ubutumwa bwiza n'abanyarwanda burabareba n'abakongomani burabareba n'abarundi burabareba isi yose ikwiriye kwibona mu butumwa bwiza bwa yesu kirisitu isi yose ikwiriye kwibona mu butambyi bwa yesu kirisitu ariko mu madini barabwanze bahitamo kuyoboka inzira y'aba yuda y'aba farisayo za nzira za mose n'abandi nkabo iyo turebye neza rero dusanga ko ibyo ngibyo bizana akaga kuguma mu bintu bishaje hari aho yesu yavuze aravuga ngo ntabwo bishoboka ko ufata umutobe mushya vino nshya ngo uyishyire mu mufuka ushaje
vino nshya yaturitsa uwo mufuka kandi ngo ntushobora gufata umwenda ushaje ngo utereho ikirimo gishya cy'umwenda mushya ntibishoboka rero ikintu abanyedini n'uburyo bagerageza gukora ni ugufata ibya kera bagashaka kubivanga n'ibishya ntibishoboka bashaka kugundira isezerano rya kera kandi bagashaka no kuryinjizamo isezerano rishya ntibishoboka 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 ubwami bw'imana ntabwo bavangavanga i Babuloni nkiri umudive niko bajyaga batubwira ko Babuloni bivuga uruvangavange mu bwami bw'imana nta ruvange rubayo oya mu bwami bw'imana ibintu birasobanutse nta kuvanga ibya Mose n'ibya Kirisito oya nta kuvanga ibya kera n'ibishya oya nta kuvanga gukiranuka kwa Kirisito no gukiranuka kw'idini no aha ngaha rero turimo turavuga ku butambyi bwa Kirisito aho tuba tugeze ku murongo wa gatandatu aho bavuga ngo ariko none umurimo Yesu yahawe urusha uwabo kuba mwiza kuko ari umuhuza w'isezerano riruta iryabo kuko ryakomejwe n'amasezerano aruta ayabo iyo rya sezerano rya mbere ry'ino nosora ntihajyaga kuba hakwiriye gushakwa irindi kuko yavuze ibaga iti dore iminsi igiye kuza ni ko Uwiteka avuga ubwo nzasezerana isezerano rishya n'inzu ya Isiraheli n'inzu ya Yuda ridahwanye n'isezerano nasezeranye na ba sekuruza umunsi nabafataga ukuboko nkabakura mu gihugu cya Egiputa kuko batagumye mu isezerano ryanjye nanjye simbiteho niko Uwiteka avuga kuko iri sezerano ari ryo nzasezerana n'inzu ya Isiraheli hanyuma y'iyo minsi niko Uwiteka avuga nzashyira amategeko yanjye mu bwenge bwabo nzashyira amategeko yanjye mu bwenge bwabo nyandike ku mitima yabo si ngombwa ko hari abantu bazi kugusomera ngo bakubwire ngo gusambana ni bibi ngo gusambana ni icyaha ngo kwiba ni icyaha ngo kwica ni icyaha kugeza kwa kundi idini ribikora oya si ngombwa buri muntu wese yego buri muntu wese uri ku isi aho tuzi n'aho tutazi aho twageze n'aho tutageze uzasanga mu idini bakubwira yuko ubutumwa bwiza abantu bagomba gutanga amafaranga kugira ngo ubutumwa bwiza bubwirizwe isi kugira ngo batere umurimo ngo w'imana inkunga yego ibyo ngibyo ni ukutumva yuko ni ukwiyitirira umurimo wa Kirisito ni ukwiyitirira umurimo w'imana kwibaza yuko abantu bazamenya yuko ari abanyabyaha kubera ko idini ryanyu ryahageze kubera ko abakozi b'imana bahageze bababwiye babasomeye bagize gute ntaho bihurira abantu ku isi yose barabizi kuko ni imana yabikoze imana yarabikoze kandi mpamya yuko abantu babizi neza yuko imana yabikoze abakora ibibi barabizi babikora ariyo mahitamo yabo abakora ibyiza barabizi babikora ariyo mahitamo yabo yego ni ukuvuga ngo amategeko y'imana ntabwo cyanditse mu nyuguti oya ntabwo bikiri ngombwa ko tujya kuvuga ngo ntukagire gutya ntukagire gutya ntukagire gutya oya ahubwo abana b'imana amategeko y'imana yanditse ku nkingi z'imitima yabo no mu bwenge bwabo mu ruhanga mu bwenge mu ruhanga yego no mu bikorwa birumvikana akuzi umutima agasesekara ku muntu biriya bintu idini ryirwa rivuga rikavuga ibyiza gusa rikavuga n'ibi ni icyaha nyamara ryo kubona ukabona bya bindi bavuga babuzanya bavuga ko ari icyaha nibo ba mbere babikora kuko abanyabyaha bose babarizwa mu madini nta wabyawe n'imana ukora ibyaha
kuko imbuto yayo iguma muri yo muri we idashobora gutuma akora icyaha. Urwambi rwa Yohana igice cya gatatu, uwabyawe n'Imana wese ntakora icyaha. Waba uzabona badukora ibyaha ndetse ubwabo bakabyivugira, abanyedini barabivuga rwose barabihamya, bakavuga bati twebwe turi abanyabyaha. Ubwo ngubwo ujya wongeraho ngo twebwe turi abana ba Satani, ko ukora ibyaha wese ni uwa Satani. Nta bindi bisobanuro bihari. Iyo uvuze ko uri umunyabyaha, uba uvuze ko igitambo cya Kristo ntacyo cyakumariye. Uzasanga mu idini bavuga ngo amaraso ya Yesu yatumye yanyujije malariya, yakijije sida. Usanga hari ubuhamya bwinshi bw'abakize sida, bw'ababonye urubyaro, rw'ababonye perimi, rw'ababonye akazi, rw'ababonye iki. Ariko usanga baracyavuga ngo turi abanyabyaha. Reka nkubwire, ayo maraso ya Yesu urimo uratesha agaciro ku rwego ahari n'abadayimoni badashobora kumutinya. Rero ahangaha ngo Imana y'ubwayo iravuga ngo kuko iri sezerano ari ryo nzasezerana n'inzu ya Isiraheli hanyuma y'iyo minsi, niko Uwiteka avuga, nzashyira amategeko yanjye mu bwenge bwabo, nyandike mu mitima yabo, kandi nzaba Imana yabo, nabo bazaba ubwoko bwanjye. Sibyo? Nzaba Imana yabo, nabo bazaba ubwoko bwanjye, abana b'Imana. Turi abana b'Imana kuko na channel yacu yitwa Abana b'Imana TV. Abana b'Imana, mbese wiyumvamo kuri umwana w'Imana? Ariko mu idini uzasanga bakivuga ko rwose Satani akibatwaje igitugu. Yes, niba Satani akibatwaza igitugu, niba mukibona Satani mu mibereho yanyu, ni ukuvuga ngo muracyari kwa Satani, ntabwo muragera ku Mana. Yego. Ntibazigishanya, ntibazagira gute, ntibazigishanya, nta muntu wigisha undi, ntibazigishanya ngo umuntu wese yigishe mugenzi we cyangwa ngo yigishe mwene se ati menya Uwiteka kujya. Bya bindi rwose abanyedini bikoma ku gatuza, twavuze ubutumwa naha niho abantu barakizwa. Reka nkubwire, warimbuye abantu uri muri igamba yuko ngo abantu bakijijwe, nyamara warindagije abantu, wayobeje abantu. Za nyigisho z'idini mwirirwa mu bwa burozi, mwirirwa mutamika abantu, bwa burozi mwirirwa mwigisha abantu, inyigisho z'idini mu burozi zitandukanya abantu n'Imana. Aho ugasanga abakozi b'Imana barimo barabyirata. Yesu hari aho yavuze ngo muzererezwa, yabwiraga abanyedini n'ubundi ngo muzererezwa mu nyanja no mu misozi no gushaka umuntu umwe wahinduka umunyedini waza mu idini ryanyu, iyo mumubonye akaza ngo mutuma ahinduka inkubwe ebyiri ku mwana w'igihenomu. Birahari muri Bibiliya, ntabwo aribyo mpimbye, bishakisha urabibona. Iyo uhindutse umunyedini, uba uhindutse umwana w'igihenomu, uba uhindutse wo kurimbuka, uretse kugirwa neza n'Imana gusa, ukabivamo ugasohoka muri Babuloni. Ariko ubundi iyo winjiye mu idini, uba winjiye muri Babuloni, kuko uba usohotse mu isezerano rishya ukinjira mu isezerano rya rishaje, ryashaje rwose, ry'amategeko n'imihango n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Ntibazigishanya ngo umuntu wese yigishe mugenzi we cyangwa ngo yigishe mwene se ati menya Uwiteka, kuko bose bazamenya. Ego, uhereye ku woroheje hanyuma y'abandi ukageza ku ukomeye uruta abandi. N'utagiye gusenga azi Uwiteka, n'utagira imyambaro yo kujya gusenga azi Uwiteka, na wa wundi wirirwa yigaragura mu byo yigaraguramo arabizi ko ibyo ngibyo arimo atari byo yakagombye kuba arimo. Si ngombwa rwose kujya gusenga muri za nsengero zubatswe n'abantu ngo kugira ngo umenye Imana, ntaho bihurira. Aho uri hose Imana ibera hose icyarimwe, ni ukuvuga ngo Imana yarakwimenyesheje. Ahubwo wowe ukwiriye kwisuzuma ku rwawe ruhande, mbese ko Imana yanyimenyekanishije, ko Imana inyereka buri munsi, ko Imana inyereka ko turi kumwe, mbese jyewe ndayikingurira. Yohana rwa mbere
mu byahishuwe igice cya gatatu banza ari umurongo wa 19 Yesu avuga ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga umuntu ni ijwi ryanjye gakingura zinjiwe dusangire we arahahagaze kugeza igihe uzashiriramo umwuka Yesu ahagaze ku rugi rw'umutima wawe arakomanga ariko hari n'ibyaha by'utugaha tugera ku rugi rw'umutima wawe ya myemerere y'idini za nyigisho z'idini bwa burozi nabwo burahari nk'uko imana yabwiye kayini ukingurira nde wakinguriye nde muri abo ngabo babiri wakinguriye idini cyangwa wakinguriye kirisitu ukwiriye kubyibaza ko yego kandi uhereye kuri hanyuma y'abandi ukageza ku ukomeye kuruta abandi sibyo kuko nzabababarira gukiranirwa kwabo kandi ibyaha byabo sinzabyibuka ukundi birababaje iyo ubona ukuntu mu idini bahora bibutsa imana ibyaha byabo ukuntu bahora bibutsa sosiyete ibyaha byabo ukuntu bahora bibuka ibyaha byabo ariko imana yaravuze ngo sinzibuka ibyaha byabo imana ntabwo yibuka ibyaha byacu biriya twibuka ntabwo imana yari ibyibuka yego biriya ni ubucakara mvuga idini kugira ngo idini rikomeze rikwegisipuwate kugira ngo idini rikomeze rikubyaze umusaruro bajye bagukanga uko bishakiye nibagira ibyo bagusaba ubibahe wihuta bakomeza kukwereka ko uri umunyabyaha bakomeza kukwereka ko hari icyo bakumarira kugira ngo ukire ibyaha ariko imana binyuze mu gitambo cya kirisito ntiyibuka ibyaha byacu bya bindi bahimbye byo mu idini ngo ntukanywe reka nkubwire nunanywa ujye wumva yuko utakoze icyaha ngo ntukarongorane ndimo ndakotinga amagambo yo mu rwambe rwa Timoteyo igice cya kane bavuze njya kurongorana nurongorana ujye wumva yuko udakoze icyaha ariko nuramuka ukiri umunyedini nuramuka ugifite ya myuka mibi wa mwuka mubi w'idini twabonye ejo twabonye ko igitambo cya Kristo cyaje gukuraho uzakomeza ubeho wumva yuko wakoze ibyaha uzi ukuntu biravuga ngo umuntu wese urya ashidikanya bimubera icyaha sibyo niba waramaze kumira bunguri uburozi bw'idini za nyigisho z'idini zikubwira ngo kwambara gutya n'icyaha ngo gusokoza gutya n'icyaha ngo kurongora n'icyaha ngo kuryama gutya n'icyaha bya bindi byose bakubwira ko ari icyaha ukaba waramaze kubyemera nk'ukuri watakaje ukuri kwa nyako ibyo bintu iyo ubikoze wowe ubwawe wihindukira umushinja uhinduka wumva koko wakoze icyaha ariko abana b'imana nubwo babikora nta mutima ubacira urubanza bafite sibyo nta mutima ucira urubanza umwana w'imana kuko yanyweye ibyo yanyweye ku byo yariye ku byo uburyo yashokojemo no amahitamo wakoze niba amahitamo wakoze wumvaga ari byo bikwiriye yego ibyo ngibyo ni ibyo ngibyo nyine kuko abana b'imana bayoborwa n'umwuka wera uzashakira ahantu Mose yicuza uko yisha abantu uzahanshakira ahantu Mose yicuza uko yisha abantu cyangwa ahantu Bibiliya ivuga ko imana yababajwe n'ubwicanyi bwa Mose kubera iki yakoraga igikwiye mu gihe gikwiye kandi Mose ari mu bantu bishe abantu benshi uzashakira ahantu Aburahamu yihana cyangwa se yicuza ko yarongoye abagore barenze umwe uzashakira ahantu Yakobo yihana cyangwa yicuza ko yarongoye abagore barenze umwe uzahanshakira nta na hamwe nta na hamwe
uzashakira ahantu Yesu yicuza yuko yaryaga byose akanywa byose. Bibiliya bivuga neza. Yesu yaje atandukanye na Yohana. Yohana yaje atarya atanywa. N'ubundi abanyedini ntibamwemera. Yego, kuko ibyo bavuga si ibyo bakora. N'ubundi iyo bavuga ngo kunywa inzoga n'icyaha, ukareba ko abanyedini barenga 90% na ku ijana inzoga se inzoga zose zi ari amakamyo zira nzoga zo zikoreye anwe zinwebwa nabanye umbe n'abanyedini kandi bindi bavuga ko kunywa inzoga ari icyaha bibahindukira icyaha kubera yuko ibyo bavuga atari ibyo bakora. Niba hari ibi niba hari ikintu nabonye cheze muri iyi minsi aho ngenda hirya no hino muri iki gihugu ni amaroji. Amaroji akorerwamo iki? Bikorwamo murabizi. Ababikora ni bandi ni abanyedini. Ni ba bandi birirwa imbere y'abantu bababwira gukora ibi n'ibi n'icyaha, gukora ibi n'ibi n'icyaha. Reka nkubwire, kuvuga ibintu udakora ni akaga. Amaroji muri iki gihugu ni menshi kurenza n'insengero. Ubundi insengero nizo kera zari nyinshi cyane. Ariko amaroji kuri uyu munsi ni menshi cyane kurusha insengero. Yego. Twikomereze. Kuko nzababarira gukiranirwa kwabo kandi ibyaha byabo sinzabyibuka ukundi. Hanyuma ngo Imana izaducira urubanza ku munsi w'imperuka, ngo izashyira ikintu hariya ngo kimeze nka televiziyo, ngo tuzature mu kintu kimeze nka stade, sinzi niba ari stade bwoko ki tuzaba turimo, ngo hanyuma ngo Imana ngo ijye iprojeta ngo ibyaha byacu twakoze izaprojeta ibyaha itibuka. Umuntu akagenda akabura amahoro, umuntu akagenda akareka ibyo yakundaga agatangira kubeshwaho no kunywa amazi gusa kugira ngo azajye mu ijuru, agatangira akarwara bwake, akanga kurya inyama ngo kugira ngo Imana itazamurimbura. Yego, akicwa n'irari. Yego, akareka gukora imibonano mpuzabitsina ngo kugira ngo borose ngo Imana ngo ibyo ngibyo nta bihari, biriya ni ibinyoma by'idini. Ibinyoma by'idini Imana ntiyibuka cyangwa kwacu. Ibyo yego, kuba idini bikwibutsa ni Satani nyine. Ni ahandi bavuga ngo Satani ngo yanyibukije. Ni idini, idini se sibyo rikubwira ko umunyabyaha? Hari Satani urabona wa wundi uguhagaze imbere urimo kukubwira ngo kuko usokoza gutya, kuko wisiga ibi, kuko ubyo gutya uri umunyabyaha. Iyo niyo Satani. Urwambi rwa Timoteyo igice cya kane muramavuga, abantu benshi bazayoba, imyuka iyobya, inyigisho z'abadayimoni n'abigisha b'abanyabinyoma bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo nk'izubuye, babuzanya kurongorana, babuzanya ibyo kurya, kuziriza ibyo kurya n'ibindi. Ubwo Uwiteka yavuze ati isezerano rishya, ibyo bigaragaza yuko yashajishije irya mbere, kandi igishaje kikaba gikuru kiba cyenda gushira. Yego, Yesu avuga ku musaraba ngo byose birarangiye, isezerano ryose rikuru ryari rizinzwe rwose rigashyingurwa rigashyirwa mu mwanya wayo ikabikwa. Iby'isezerano rishya rya kera byari birangiye, hafunguwe paje. Umusaraba wa Kirisito, igitambo cya Kirisito cyafunze, cyashyize iherezo ku isezerano rishaje, hanyuma rifungura paje nshya y'isezerano rishya, aho Yesu avuga ngo amaraso y'isezerano rishya kandi rizahoraho iteka, isezerano ry'igitambo cya Kirisito. Yego, aho Imana yibagiwe ibyaha byacu bya bene Adamu bose. Urumva, aho ntabwo ari ukubyibagirwa gusa, ahubwo yarabitubabariye,
imaze kubitubabarira amaraso ya Yesu abyezaho burundu ku buryo Imana itakitubona nk'abanyabyaha n'abazarimbuka nuko bo ubwabo bibona nk'abanyabyaha ariko Imana nta muntu ibona nk'umunyabyaha abazarimbuka nuko banze kwinjira mu bwami bw'Imana yego nuko banze kwinjira mu bwami bw'Imana nuko banze gukingurira Kristo nta kindi kizatuma barimbuka babuze kwizera gusa urufunguzo rubinjiza mu ijuru mu idini uzasanga kwizera bafite ni ukwizera ko bazabona urubyaro icyo byo ntabwo byizera niba urwaye ajya kwivuza niba abaganga bakubwira yuko uri muzima tegereza ariko kuvuga ngo narizeye ngo ndabyara ntabwo kubyara bisaba kwizera kuko n'inkoko ziraturaga n'inyamaswa zirabyara kandi ntabwo zizeye ngo narizeye ngo mbona akazi oya kwizera kuzana akazi ni kwizera bwoko ki ngo narizeye nubaka inzu oya ntabwo inzu yubakwa no kwizera inzu yubakwa n'amafaranga n'ubushobozi bw'amafaranga ngo narizeye ngo imodoka oya kukwizera nuko badayimoni kukwizera ni ibintu biri aho ngaho gusa byo kugira ngo mukomeze muturike abantu uko kwizera ni ukwizera k'ubwoko ki kwizera umuntu ngo narizeye mbona umugore mwiza no umugore mwiza mbere y'uko wizera se ntabwo yari ariho yavutse nyuma y'uko wizera yari ahari ni wowe ufite umugore mwiza se mu isi iyo wizeye imana ku mugabo mwiza mukura kutizera imbere y'abantu b'Imana mukagusha abantu burundu murimo kubabwira ibintu bidafite rimwe na kabiri warizeye se hanyuma umugore arizana ntabwo agiye kumurambagiza ntabwo agiye ntiwakoye ntiwagize gute warizeye se hanyuma umwana aravuka mutegeze muhura nk'umugabo n'umugore warizeye se mu gitondo usanga inzu iteretse aho ngaho warizeye ugiye kubona ubona akazi rwose kari aho ngaho utegeze ujya gukora ibizami cyangwa udafite bakukoherejeyo inshuro nyinshi banatubeshya nawe ugasanga ni bene wabo bahaye akazi hari abandi bakimye ariko bati imana igira neza kugira ngo mukomeze muducurikange ahari abantu bo kumenya n'ibirimo gukorwa arizeye imana mbona poromosiyo mbona poromosiyo wari wowe mukozi mwiza se wakabaye uhabwa poromosiyo kubera ko ukora neza nta muntu wakagombye guhabwa poromosiyo mu kazi kubera ko yizeye oya iby'umubiri bikwiriye gushakirwa mu mubiri iby'umwuka bigashakirwa mu mwuka dukwiriye kumenya yuko igitambo cya Kirisito cyarangije cyashyizeho iherezo isezerano rishaje isezerano rya kera hanyuma rifungura ridufungurira isezerano rishya aho byose byezwa n'amaraso ya Yesu aho twahinduwe abana b'Imana bw'amaraso hahandi nta muntu ugomba kwigisha undi ahubwo Imana ariyo itwigishiriza amategeko y'Imana byose by'Imana biri ku mutima wacu biri mu bwenge bwacu ni wowe uhitamo urumva uhitamo Kayini yahisemo ava mu maso y'Imana nawe iyo uhisemo nk'ibya Kayini ugahitamo kuba umunyedini ni ukuvuga ngo uba uwikuye mu maso y'Imana ntabwo ari Imana ikwirukana mu maso yayo ni wowe ubwawe uhirukanye buryo ukazaza uhora wumva uzarimbuka wumva ufite urubanza nta rubanza dufitanye n'Imana kuko igitambo cya Kristo cyarangije byose
ubuntu bw'Imana n'amahoro yayo bikomeze bigwire mu mitima yacu, kandi dukomeze dusobanukirwe no kujya neza kw'Imana, dukomeze dusobanukirwe n'icyo Kristo yaje kutumarira, dukomeze dusobanukirwe n'icyo Imana dushakaho, tuba abana b'Imana, twitandukanye burundu n'idini no kuvuga ngo turi abakozi b'Imana no gukorera Imana, hoya, ahubwo twemere tuyoborwe n'Imana, twemerere Imana ikore byose, bwa Kristo Yesu, amen.